Karibuni sana kwenye chaneli hii ambayo inawafundisha lugha tofauti, hasa lugha ya Kiswahili. Mimi ni wako Hakimu. Nongeye kubashimira no kubaha ikaze ni mwese mukomeje gukurikirana ibikorwa dukora, by'umwihariko abakomeje gukurikirana video tubagezaho zibigisha kuvuga indimi cyane cyane ururimi rw'Igiswahili, kandi ndakeka ko niba warakurikiye video zabanje hari icyo wize umaze kumenya kuvuga byinshi ndetse no gukoresha amwe mu magambo menshi nagiye mbigisha. Niba uri mushya rero kuri iyi channel, ndagushishikariza gukora kuri iryo jambo ryanditseho subscribe kugira ngo tujye tubana no mu zindi video zibigisha kuvuga ururimi neza. Rero ku bantu twatangiranye guhera ku isomo rya mbere kuri video ya mbere, ndizera ndashidikanya ko mwatangiye kumenya imikoreshereze y'ururimi rw'Igiswahili kandi mu buryo buboneye, ukamenya amagambo uyakoresha ryari cyangwa se ukoresha aya magambo bitewe n'ahantu waba uherereye. Hivi tunakaribia kufikiria siku kuu za mwaka mpya ambao ni mwaka 2026. Kama unamkuta mtu, kama unakutana watu wengi, utawatakia mwaka mpya vipi? Kuja ni kufundishe, kuja ni kuonyeshe mambo ambayo utatumia kwa kumtakia mtu yeyote mwaka mpya. Turi hafi kwinjira mu minsi mikuru, aho ugenda ugahura n'umuntu cyangwa se n'abantu benshi ukabifuriza Noheli nziza ku babyemera, ndetse ukabifuriza umwaka mushya, ukabifuriza kwinjira mu mwaka mushya, ukamwifuriza ibyiza muri uwo mwaka. Niba wifuza kumenya amagambo wakoresha mu rurimi rw'Igiswahili, kurikira iyi video kugeza irangiye. Gushishikariza kandi no gusharinga iyi video kugira ngo abantu benshi baze twigane ururimi rw'Igiswahili ndetse n'izindi ndimi zizajya ziza nyuma. Mu Kinyarwanda iyo uhuye n'umuntu ukamwifuriza umwaka mushya, ukoresha amagambo akurikira. Ushobora kumubwira ngo nkwifurije umwaka mushya, nkwifurije umwaka mushya, cyangwa se ukavuga ngo umwaka mushya. Turayakoresha ayo magambo, cyangwa se ukavuga ngo umwaka mushya muhire. Iyo ushatse rero wongeraho umubare w'uwo mwaka cyangwa se ukagaragaza uwo mwaka ari uwuhe cyangwa se ari uwari cyari. No mu Giswahili rero ayo magambo turayakoresha. Mbere na mbere iyo uhuye n'umuntu ukamusuhuza ukoresheje ya magambo ari muri video zabanje, niba utarazirebye urajya kuzireba nta kibazo, uramusuhuza cyangwa se mwaba muri kuganira bisanzwe ukamubwira ngo nakutakia mwaka mpya, nakutakia mwaka mpya. Umubwiye ngo nkwifurije umwaka mushya, nkwifurije umwaka mushya. Ayo ni amagambo ushobora gukoresha uyabwira inshuti zawe, ababyeyi, abana bawe, ndetse n'undi muntu wese mushobora guhurira mu nzira. Ubundi bwoko bw'imvugo ushobora gukoresha bwa kabiri, ushobora kumubwira ngo heri ya mwaka mpya, heri ya mwaka mpya, heri ya mwaka mpya. N'ubundi namwifurije umwaka mushya nkuko twabibonye, umubwira ngo umwaka mushya, ya magambo tugenda dukoresha. Nkwifurije umwaka mushya, nakutakia mwaka mpya, nkwifurije umwaka mushya, cyangwa se ukamubwira ngo heri ya mwaka mpya. Nkuko rero tumaze kubibona aho uvuga ngo heri ya mwaka mpya, ushobora gukomeza ukongeraho n'andi magambo. Ushobora kongera andi magambo ukamubwira ngo heri ya mwaka mpya, heri ya mwaka mpya uliojaa matukio mema, heri ya mwaka mpya uliojaa matukio mema. Umubwiye ngo nkwifurije umwaka mushya urimo ibintu byiza, umwaka w'ihirwe, nkwifurije umwaka mushya urimo ibyiza byose, cyangwa se umwaka w'amahirwe. Ntabwo umwifurije ikintu kibi, matukio mema, ibyiza, umwifurije ibyiza. Aya magambo nayo ushobora kuyakoresha. Nyuma y'aya magambo
magambo rero nabwo ushobora kubwira umuntu ngo nakutakia mwaka mpya wa matukio mema, nakutakia mwaka mpya wa matukio mema, cyangwa se mwaka wa 2026 uwe mwaka wa mafanikio makubwa. Nanone rero ushobora kuvuga ngo mwaka huu uwe mwaka wa mafanikio makubwa, mwaka huu uwe mwaka wa mafanikio makubwa. Uyu mwaka uzahahe uronke, uzahahe uronke, uzagire ibintu byinshi, uzaronke ibintu byinshi. Nanone nk'uko tubizi mu Kinyarwanda, ushobora kwifuriza umuntu umwaka mushya ariko ukavuga ari nande, umuntu wo muri famiye cyangwa se umuntu wundi, ukavuga izina rye cyangwa se ukavuga isano mufitanye. Ushobora kuvuga ngo nkwifurije umwaka mushya mukuru wanjye, cyangwa se nkwifurije umwaka mushya mubyeyi. No mu Giswahili rero nayo ayo magambo abaho. Wavuga ngo ninakutakia mwaka mpya rafiki yangu, ninakutakia mwaka mpya rafiki yangu, nkwifurije umwaka mushya nshuti yanjye, nkwifurije umwaka mushya nshuti yanjye. Cyangwa se nakutakia mwaka mpya ndugu yangu, nakutakia mwaka mpya ndugu yangu, nkwifurije umwaka mushya muvandimwe wanjye. Ndugu yangu, ndugu ni umuvandimwe. Nakutakia mwaka mpya ndugu yangu, nkwifurije umwaka mushya muvandimwe wanjye. Cyangwa se nakutakia mwaka mpya mzazi wangu, mzazi ni umubyeyi, nkwifurije umwaka mushya mubyeyi wanjye. Ayo magambo rero turayakoresha ubusanzwe. Nanone rero ushobora kuvuga umwaka uri kwifuriza umuntu ari ubuhe. Urugero, tugiye gufata umwaka w'2026. Ushobora kuvuga ngo nkwifurije umwaka mushya w'2026, cyangwa se muri uyu mwaka w'2026 uzahahe uronke, uzahure n'ibyiza, uzahure n'abeza, uzabone ibyiza gusa. Ariko bavuze ko ari umwaka w'2026. Ushobora kuvuga rero ngo mwaka wa 2026 uwe mwaka wa mafanikio makubwa, mwaka wa 2026 uwe mwaka wa mafanikio makubwa. Umwaka w'2026 uzabe umwaka w'ibyiza kuri wowe, uzabe umwaka w'amahirwe. Nuko bimeze. Haya, kama unafuata masomo yote ya leo, umeelewa jinsi unavyoweza kutumia mambo ya kumtakia mtu yeyote mwaka mpya. Unaweza kusema mimi ninakutakia mwaka mpya, heri ya mwaka mpya. Ayo magambo yose nayo tumaze kubona ushobora gukoresha ubwira umuntu cyangwa se umwifuriza umwaka mushya. Niba wakurikiye neza iyi video, nizeye ko ayo magambo agiye kujya gufasha wifuriza umuntu umwaka mushya nk'uko tumaze kubibona. Asanteni sana. Kama wewe ni mpya hapa, na kuhamasisha kudonoa hapo kwenye subscribe kwa ajili ya kuwa pamoja katika video nyingine zitakazofuata na kujifunza mambo mengi ambayo yanahusiana na matumizi ya lugha ya Kiswahili katika maisha ya kila siku, ubuzima bwa buri munsi. Mu gusoza, wowe tumaze kurebana iyi video akaba ari ubwa mbere uyibonye cyangwa se akaba ari ubwa mbere ugeze kuri channel yacu, ndagushishikariza gukora subscribe kugira ngo tujye tubana no mu zindi video zizakurikiraho umunsi ku munsi, kuko aya masomo abagendanye n'imikoreshereze y'ururimi rw'Igiswahili mu buzima bwa buri munsi. Aho uzajya buri munsi ni amagambo y'ibanze uzakunda gukenera mu rurimi rw'Igiswahili aho uzajya hose. Ndagushishikariza kandi rero no gusharinga iyi video ku nshuti, ku bavandimwe ndetse n'abandi, kugira ngo twige turi benshi kandi twese tumenye kuvuga ururimi rw'Igiswahili mu buryo bworoshye. Kwa kumaliza, heri ya mwaka mpya, nawatakia mwaka mpya wa 2026 uwe mwaka wa mafanikio, uwe mwaka wa mambo mema
uwe mwaka wa matukio mema pia mengi zaidi, ambayo utawafanya kuwa watajiri, watu wenye heshima na mambo mengine ambayo yanahitajika humu duniani. Mbifurije umwaka mushya nkoresheje n'amagambo heri ya mwaka mpya, na kutakia mwaka mpya uzabe umwaka w'amahirwe, uwe mwaka wa mafanikio, uwe mwaka wa matukio. Asante sana, tutazidi Mungu akipenda. Tuzahore rero mu zindi video zibigisha ururimi rw'Igiswahili neza kandi mukamenya kukivuga neza. Asante sana, tutazidi katika video nyingine. Haya.